Ariko mva mbayitiye Miss Province. Kure gasuku. Miss Province bagiye guhitamo Miss Province, kuva Miss Province, Miss w'igihugu, urwo ni urwego rw'igihugu. Hano ehe. Gusa hari abantu benshi. Abantu Seburikoko, City Maid na ehe, ahubwo ukuntu uzi Umurongo. Mugeze imbere y'abanyacyubahiro, imbere y'abayobozi, muripangarika, mukipangarika, mukigira gutyo, naco gutyo, naga mugashyiramo utwo, ahubwo mugere ehe. Ahubwo se si ideye wahingutse niko ko ndeba wambaye neza, ugiye kuko? Ngiye gusura Patrick, papa. Patrick, ariko Mana yanjye! Dore ko mbona wijimye. Ndamuturumburayo. Bigenze gute? We hari agahungu kamuzengereje, ariko umva nkubwire, ahubwo ndeka, oya, nyihorere. None se ubwo turabona, turaza kubona. Wambaye neza. Yeee, urakoze. Wambaye neza rwose. Ni ubuzima bwo mu mujyi nyine, narasirimutse. Ah, ndakubona, ndavuga nanjye impeta nzakwambara, nzakugurisha, ariko yanjye nyakuyemo. Hey, Patrick. Rekeraho, rekeraho. Uyu ni umudayimoni wambaye. Iyi mpeta? Yes, uyu ni umudayimoni wambaye. Mbabarira ukuremo, ntacyo uzigera wigezaho ugushije ishyano, Patrick. Iyi mpeta? Kuramo, kuramo, jugunya ahubwo nonaha muri aka kanya. Ziko ari inzoka. Wabonye ibyo nakubwiraga? Sherina, Sherina, sohoka muri iyo gereza ngo ni inzu, sohoka. Wabaye ute? Ariko gati uranyitira inzu ngo gereza warayubatse se, wafashe ku isakara se? Itari gereza se urabona ari iki? Urabona itandukanye umwuga? Dad, stop it. N'ibindi murabivuga, komeza mubimbwire. Nakuje kuzarongorwa n'abakene. Tugiye. Uraha tugende. Mwumva, si umukobwa wawe, si uwo mwibyariye? Mufate mugende, sinabashaka, sinabashaka, mugende, sinabashaka. Mubwire ntabwo Oya. uzamurongora. Mutware mugende, mugende, mugende.